wiga imishinga uzavanguzeza igitoki utaratera n'insina ibi ni byiza biragenda ariko natubabarire cyane natubabarire ikipe yacu n'imbara munaniye aduha ikipe yacu ikipe ni y'abanyarwanda ikipe si ya Sadat we ni gatumwa ahubwo ni gatumwa nta nubwo nakunda reya ahubwo ngiye nabonye adakunda reya ese muri ko n'abandi bafashije uyafashije gise nabo mu president agwa ni umuntu vene muguri ubwo akafuka kibiraye mushira abana kandi n'umuyobozi rwatabura urumva umuntu abaho kubera ko agiye gufana ekipe ya Rayon Sports cyangwa se akaba ari ku rwanda rw'ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi ibyo byose ntabiriho covid saniya vanza amadosiye ibintu byose birapfa byabaye nduru sosiyabwemeshije ariko twagiye tubona hari bamwe mu bafata umwanzuro bakagira initiative yo gufasha abafana ibyo nawe byakugezeho ntibyangezeho bazanye ishimira makuza ashimira abafana kabarere ashimo bana peza w'igihugu ko dufite umutekano tubatumba tumeze neza ko nta mutekano ntubabane byo kwiye gashimira abozi b'igihugu bose bamfashije gashimira n'abantu bayanze gashimira n'abamutsinze hari n'umuntu watweze hanze ndi kumwe nawe jeje bagiye batweze bari hanze nawe jeje bakadufasha niba mu nakuye mufite ubona gari namba nge no jeje bahamagara bameze gute bakadufasha tukabona nyine na madama kishima madama akavuga ko iyo nagiranye yofana kuko mba n'abantu bakomeye kandi ko na futuburu kandi abandana shinga makuza cyane buri no muntu umugabo afana cyuvu kandi ndabona cyuvu imeze nabi none basigata giye kuneza cyuvu Sadat uri gukomoza aho muri iminsi muri equipe ya Rayon Sports abafana ntabwo bavuga rumwe Rayon Sports ibona hehe urabona igana hehe Let's be imeze ibana let's be umubazo birenze rimwe mbona nzagiye kunyica Sadat yaje atwishamo tujya ngo n'umuntu ukunda Rayon Sports nubwo avuka mu Ruhango akiri nakora ahubwo ni umunyenye wajyana ngo avuka inyanza atubeshya ngo akadutubwira ngo yaguze umukinnyi akagurisha ngo we yaje kudusenya ntiyaje gutuma ngo ikipe yitere imbere ubu rero ni iki kintu mutegereje kuko hari inteko rusange itumijwe niyo niyo dushaka niyo dushaka niyo kuzanye isoko n'akarinda kagiye kunyica umugore nta kivuga nkatwe nk'abari dushyira hano hamwe cyangwa twasaba abayobozi b'igihugu imburi ya wenda yaje abanza batubeshya beshya ngo bafana ngo bayirinze ngo yamitwe ahubwo nk'abiriya bintu yavuze ahubwo bamutwaye naba abantu akaberekana uyu muntu w'igisambo kiragira kikiba abantu kikababeshyabeshya bajya ngo yadufashe mu mutwe yadufashe nk'injiji ariko ndetse harimo abantu b'abayobozi harimo ba perezida na muvunyi we agahinda bafite buriya nka muvunyi mbona amafaranga muvunyi abakoresha muri siporo n'abantu ba damu bose n'abantu ba trump urabazi barimo ahangaha ngiye bya ubwanjye ngiye ubwanjye nanjye narambiwe bahabaje kujya bahamamagara nkagira gute akabeshya mu ikipe urabona umukinnyi ubamutwaye bakajya gute wiga imishinga uzavanguzeza igitoki utaratera n'insina wakaze igitoki utaratera insina gute se agahinda dufite ubona ko afite umugore n'abana ahubwo azababaza umugore n'abana urabyibuye kuko n'abanyarwanda ni mukuru babaza abanyarwanda reba nsubuze iyo wanjye kurenda umwaka utumeze ndinze agiye kunyica mbese muri ko n'abandi bamfashije uyafashije gise nabo mu president agwa ni umuntu vene muguri ubwo akafuka kibiraye mushira abana kandi n'umuyobozi kandi resipo yacu ni isize irange wamamara ngo ngingo ngushwa ngo ufate moto ngushwa nyaguze hose ngo abafana baze kuri stade abone za ndonge ziwe ubuse imishinga yaturuye yayikoze reba nka siko yadufasha atubabarire cyane duhe ikipe yacu ikipe ni y'abafana ntabwo ari iy'abantu naguzina kubera ko nijya mu ntege kimwe maze nsigara aho hano wemba ni kumwe nawe ni kipe n'abanye nyanza hano hose nange wafashe mu mwiza ibyo nadukwe se ubona ari byo kukwe rega namwe ni amakomo zongera kubona wabumbije abantu bose rero sipoka nari yatunze shapelo mu Rwanda uzi nka kiyovu nubwo nawe waje mwigane bazongera guhimba gute se batabanye rero sipoka batishe kubafa kuri rero sipoka nari byo umupira wa yanga na simba njye nagiye hose uzi amafaranga bishyuze uzi kuba Rayon Sports ari ikimara nza mu Rwanda buriya agahinda dufite azakabona byibuze ariya batwara mwari muzi ko muhagije twari twarangije no kwiyemera wumva se araza akadutura amafaranga ajya kuri kofi yiwe ubu se kuba yaza muri Rayon Sports nkisiga irange ku mafaranga yanjye
azenguruka umugore akansenge akagira gute turashaka impinduka turashaka impinduka muri reyo yamanye noteja na nago zirangye bose muvunye niba bize tegote wabyahe bakame gikoma none bose bakame igane bana na isupu mudera mu bana we n'umuntu wange yafashije bijya muhaje ngo babyakire gute ko yange muri ya narinzi yuko aratubeshya beshyura umugabo pe kandi arubatse twebwe dukunda re sport mu Rwanda isi yose umva dukunda reyo aho tuyikunda iri mu byishimo iri mu yego ibi ni byiza biragenda ariko natubabarire cyane natubabarire ikipe yacu n'imbara munaniye aduhe ikipe yacu ikipe ni y'abanyarwanda ikipe si ya Sadat si yanje ntago ari yande umva ni y'abanyarwanda bose n'isi yose bitubeshya rero nibatubwize ukuri batubwire uko ikipe imeze turarambiwe kwirwa batubeshya ngo uyu mukinnyi ngo bamuguze ngo uyu ngo arahari ejo tukumva ngo umukinnyi ngo yagiye gute uya ni gatumwa ahubwo ni gatumwa nta nubwo nakundareye ahubwo ngiye nabonye adakundareye kuko iyo ukunda ikintu uragisigasira iby'abana bose turababaye ariko pe ngiye mwana w'ikibugu mu rango mwana w'ababyaye turababaye turababaye ikipe ndabona iri guhirima si ibyo yuko agati katoretseho n'uwiteka n'igahuha n'umuyaga uko byagenda kose ntaho izajya batubabarire baduha ikipe ikipe ni y'abanyarwanda ntago ari umuntu ku giti cye mwese si byo cyo tuzanacyubaka rega dufite ibibazo ubuse tuzuba tuzahera mu ikode kandi bari batwemereye kuduha ubufasha uduhaye sima uduhaye umucanga ariko rero imeze nabi ntacyakorwa ntabwo bya n'ese ubu ngubu azirirwa afana ega nubwo ababeshya nta n'inyungu akuramo hari ababeshya beshya ariko nyine kwa ba bantu b'urukundo ntabwo tukiyubatse ikimeze utya reka reka yaragiye kugushyira kuri mutsinzi azabina Rujugiro cyarimo ndashaka Rujugiro ngewe Rujugiro ni ushaka ni ushaka wineze shaka Rujugiro atari Rujugiro nawe nubwo ngambaze byanjye kuvuga no Rujugiro yes ni rwatabura nyuma yo kuko ejo bundi twaganira utubwira ko equipe ya Rayon Sports iri bushwanyaguze none ubu uracyafite cyakize ikizere harufusha atabyese ujya ku rugamba uzatsinda nese nafite ikizenge nangiye guhinga mfite isuka yanjye nayitwaje wisize amarangi ubuseze aramuye kutazisiga amarangi kuri uno munsi yese ni mugenzi wawe yese fanapeli ahubwo wasa gufanape utwishemo jye ntago jye fana ekipe ya Bugesera ngira ngo urabize nabikubwira ehuri jye mbaza amakuru mfite jye ndi umukunzi wa Rayon Sports ibindeba njye menye iby'iwanjye mu rugo n'abana banjye n'ikipe yanjye njyewe menye iby'iwanjye mu rugo n'abana banjye na Rayon Sports nibashaka bashyemo n'ibifaro ndabishwanyaguza urabona muri bushwanyaguza byanze bikunze njyewe byanze bikunze match yarangiye